tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane indege ya Perezida Habyarimana Juvenal ikimara kuraswa abatutsi bahise batangira kwicwa i Kanombe ahitwa mu Kajagari. Ariko noneho bwagiye gucya ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane amabwiriza yo gusimba abatutsi yageze mu gihugu hose, maze abayobozi b'inzego z'ibanze kuva kuri ba prefe, ba suprefe, ba burugumesitiri, ba konseye na ba responsable bafatanyije n'abasirikare n'abajandarume ndetse n'interahamwe n'impuzamigambi n'abandi baturage bajya mu bitero byo guhiga abatutsi, maze abatutsi kuva ku mpinja kugera ku basaza bicwa bashinyaguriwe. Ubu hashize imyaka igera kuri 27 ibyo bibaye. Hagaragajwe byinshi kuri jenoside by'umwihariko mu kuyitegura no kuyishyira mu bikorwa, ndetse natwe twabigarutseho kenshi. Icyo tugiye kugarukaho uyu munsi ni ibijyanye n'ubushakashatsi kuri yo nka jenoside, ndetse n'icyo imibare igaragaza kuri yo, ndetse n'icyo ubushakashatsi buyigaragazaho mu bijyanye n'ingaruka yasize. Ndetse muri iki kiganiro haraboneka ibisubizo ku bibazo by'amatsiko kuri jenoside yakorewe abatutsi. Ujya wibaza nihe ntara cyangwa se prefegitura yiciwemo abatutsi benshi muri jenoside yakorewe abatutsi? Ibi byose n'ibindi urabimenya n'ukurikira ikiganiro ibyahishwe twaguteguriye kuri uyu munsi. Ni ikiganiro ukurikira ku Ntsinzi TV ukakigezwaho na Bizimana Christian afatanije na Prudence Nsengumukiza umva mu ijwi. Tubahaye ikaze. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda ingabo za RPA Inkotanyi zatangije urugamba rwo kubohora igihugu mu rwego rwo guhanira uburenganzira kugira ngo impunzi zari ziri hanze y'u Rwanda zibashe gutaha iwabo mu gihugu cy'amavuko. Gusa leta ya Habyarimana ntabwo yari ibishyigikiye, iyo ntiyanashatse ibisubizo ku bibazo byari mu gihugu imbere, ari byo byatumye ingabo za RPA Inkotanyi zifata intwaro zijya ku rugamba. Perezida Habyarimana n'abari kumwe nawe batangiye gutegura jenoside kugira ngo batsimbe abatutsi, dore ko bafatwaga nk'umwanzi wa leta. Yashoye amafaranga menshi muri ibi bikorwa ku rwego rwo hejuru, maze birangira kuva tariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane mu gihe cy'iminsi ijana abatutsi basaga miliyoni bicwa. Nta gushidikanya umuvuduko iyi jenoside yakozweho wari wateguye igihe kirekire. Iyi jenoside yateguwe kandi ikorwa n'abahutu b'abaheza nguni bari bafite politiki zubakiye kuri hutu pawa, bumvaga ko ibyiza byose ari iby'abahutu ko igihugu ari icyabo, gusa kandi umututsi agomba gutsembwa akavanwa mu Rwanda. Ibitekerezo byo gushyira hamwe n'imbaraga z'abahutu bagatsemba abatutsi byanaje kumenyekana nka hutu pawa mu myaka y'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu, ni nayo byanigishwaga na Kayibanda Gregoire mu myaka yo hambere ndetse na Habyarimana Joseph Gitera muri Aprosoma. Iyi politiki rero nta kindi yaremye kitari ingengabitekerezo ya jenoside mu bahutu b'abaheza nguni kuva kuri MRND, CDR n'abari mu mashyaka yandi atandukanye mu gice cya pawa nka PL pawa ndetse na MDL pawa n'abandi batandukanye, abasirikare bakuru, abajandarume, abayobozi ba leta, abakozi ba leta ndetse n'abikorera ku giti cyabo nk'abacuruzi ndetse n'abanyamadini nk'abapadiri n'abapastori kugeza ku bakristu yewe n'abayisilamu. Aba bose bashyize imbaraga mu gutegura jenoside inageze bashyira imbaraga mu kuyikora. Iyi rero niyo mpamvu initwa jenoside yakorewe abatutsi, kuko abishwe nta kindi bazizwaga kitari uko ari abatutsi. Ndetse ibyagiye impaka igihe kirekire kuri iyi nyito by'umwihariko bizanywe n'abagize uruhare mu gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi n'inshuti zabo, bavugaga yuko inyito ubwayo yo itandukanye n'ibyabaye mu Rwanda. Jenoside yakorewe abatutsi yemejwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda iyarusha muri Tanzania ku itariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi kwa gatandatu bibiri na gatandatu mu rubanza rw'abari abayobozi bakuru ba MRND aribo Ngirumpatse Matayo, Edouard Karemera na Joseph Nzirorera mu rugereko rw'ubujurire rwemeje ko hagati ya tariki ya gatandatu n'iya kane iyo magana cyenda mirongo icyenda na kane na tariki ya cumi na karindwi z'ukwa karindwi iyo magana cyenda mirongo icyenda na kane habayeho ubwicanyi bwateguwe neza kandi bugambiriye gutsembaho abaturage b'abasivile bo mu bwoko bw'abatutsi, kandi rwemeje ko ibyo bitero byatumye habaho urupfu rw'abaturage benshi b'abatutsi. Nicyo gituma yitwa jenoside yakorewe abatutsi. Iki cyemezo cy'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda cyari itegeko ry'urukiko ku buryo nta n'undi wakivuguruza cyabaye ndakuka. Ibi byahise binavana uburenganzira bwose ku bashinjwa bahakanaga ko nta jenoside yakorewe abatutsi yabaye mu Rwanda, ndetse kandi ntibyari bikiri ngombwa ko ubushinjacyaha bwagombaga kujya kwegeranya ibimenyetso bigaragaza ko mu Rwanda habaye jenoside yakorewe abatutsi. Ushaka kureba iki cyemezo neza washakisha itangazo rya ICTR ryo ku itariki ya makumyabiri z'ukwezi kwa gatandatu bibiri na gatandatu rigaragaza icyo cyemezo cy'urugereko rw'ubujurire ku busabe bw'ubushinjacyaha bwa ICTR, ndetse bishingiye kuri itegeko rya ICTR tariki ya makumyabiri na gatandatu z'ukwezi kwa mbere bibiri na cumi n'umunani inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yemeje ko mu Rwanda habayeho jenoside yakorewe abatutsi, ndetse inemeza ko umunsi wa tariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane buri mwaka ari umunsi wo kuzirikana iyo jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Nanone kandi yakazirikanwa n'abandi bose bishwe bazira kurwanya uwo mugambi wa jenoside yari irimo ikorerwa abatutsi. Ibi kandi byabaye gasopo ko ari wese ugaragaza ko mu Rwanda nta jenoside yakorewe abatutsi yahabaye, by'umwihariko abapfobya bakanayihakana. Kandi ubu bushakashatsi bwagaragaje ko mu gihugu hose hamenyekanye ibyo bigera kuri 527 byajugunywemo abatutsi bishwe mu gihe cya jenoside. Kandi nanone iri barora ryagaragaje ko umubare munini w'abahitanywe na jenoside yakorewe abatutsi ari abana n'urubyiruko bari bafite hagati y'imyaka 0 n'imyaka 24. Icyo cyiciro kigizwe na 53% n'ibice 8%
aba barimo abigitsina gabo 56.4% n'abigitsina gore 43.3%, aba barishwe cyane ugereranije n'abari mu myaka yo hejuru kuko bari hagati y'imyaka 25 kugeza kuri 35 bo bangana na 41.32% by'abishwe mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi. Mu bishwe abahinzi bari bagize 48.2%, abanyeshuri bari 21.2%. Igice kinini cy'abishwe muri genocide bicishijwe imihoro, aho bihariye 38.88% by'abishwe. Abandi bagera kuri 16.77% bicishijwe ubuhiri. Ubuhiri bwitwa nta mpongano y'umwanzi, n'abazize amasasu nabo si bake kuko abagera kuri 14.80% bicishijwe amasasu. Abanga bishwe n'amasasu bagwe ahabereye ubwicanyi bwakozwe n'abasirikari n'abajandarume. Abakubiswe inkoni kugeza bashizemo umwuka ni 8.35%, 4.22% bajugunywe mu nzuzi, mu gihe abandi 2.26% bishwe batwitswe, 0.17% bishwe babambwe, 0.3% bishwe babazwe. Benshi muri bo bari abagore batwite bavanwamo impinja zitarageza igihe cyo kuvuka, nyuma bakicwa. Abandi ni abagore babazwe igitsina babanje gukorerwa ibya mfura mbi bagasambanywa ku gahato. Abandi bagera kuri 0.80% bicishijwe inzara cyangwa bazira kubura imiti nk'abari bafite za diyabete, asima, sida n'izindi ndwara zikenera imiti ya buri gihe. Kandi abagera kuri 0.25% bapfuye biyahuye banga kwicwa urupfu rubi. 0.19% ni impinja n'abana bahondaguye ku nkuta z'amazu bagapfa basandajwe imitwe. 3.14% ntibamenyewe irengero ryabo, urupfu bapfuye ntabwo ruzwi. Ikindi kandi raporo y'ubushakashatsi yagaragaje ko hari abantu benshi bishwe bagoye ku misozi bari batuyeho kuko abagera kuri 59.3% niho biciwe, mu gihe abandi bagera kuri 11.6% baguye mu nsengero, abandi bagera ku 9.3% baguye mu ngo zabo, 3.9% biciwe mu nzu za leta, 1.9% baguye mu mashuri, abagera kuri 1.5% biciwe kuri za bariyeri, abandi bagera kuri 0.78% biciwe mu bitaro. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko mu buryo abatutsi bishwe muri genocide ushingiye kuri za prefegitura iya mbere z'imbere y'izindi zose yiciwemo abatutsi benshi ni icyahoze ari prefegitura ya Butare. Ikindi ubushakashatsi bwagaragaje nuko abatutsi benshi bishwe mu gihe gito kitarenze ukwezi hagati ya tariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 na tariki ya 2 y'ukwezi kwa 5 1994, ndetse bicirwa ahantu hamwe na hamwe bari bahungiye batekereza ko bashaka kubona ubuhungiro. Ubushakashatsi bwagaragaje ko aho hatandukanye bicwe ari ahakurikira: muri Kigali y'umujyi na Kigali y'icyaro yarizwe nka Kigali ngari, hari uduce dutandukanye bagiye bicirwamo, hari nka Eto Kicukiro, Nyanza ya Kicukiro, Kiliziya ya Gikondo, Centre Christus Remera, Sela, Saint Paul, Sainte Famille, Collège Saint André, Paroisse Saint Charles Rwanga, Mumena, Lycée Notre Dame de Sito, CHIK, Indera, Kinyinya, Bumbogo, Nyamata, Ntarama, Ruhuha, Shyorongi, Rwintare, Rurindo, Gikomero, Mugambazi, Musha, Ruri, Bicumbi, Rutongo, Nzove, Kabuye, Rusiga n'ahandi hatandukanye. Mu cyahoze ari Butare ahaguye benshi ni kuri campus ya kaminuza iruhande ishyamba rya Robertumu, Itaro bya Kaminuza y'u Rwanda, CHIB, Prokire, Groupe Scolaire Officier de Butare, Kabutare, ESO, Ngoma, Martyazo, Kabakobwa, Kabuye, Ndora, Cyahinda, Nyumba, Nyakibanda, Simbi, Kiruhura, Kibirizi, Rugango, Sovu, Kigembe, Muganza, kuri Biho Communal, Nyanza, Gatagara, Rusatira, Ruhashya, Nyamiyaga, Gakoma, Mugusa, Save, Gisagara, Mugombwa, Kansi, Higiro, Karama ya Runyinya, Izari Rubona, Izari Songa, Nyamure, Intyazo, Kirarambogo ndetse n'ahandi hatandukanye. Mu cyahoze ari Gitarama abenshi biciwe hakurikira: Gihara, Ntongwe, Mugina, Musambira, Muyunzwe, Masango, Kigoma, Byimana, Kabgayi, Kayenzi, Gitwe, Ruhango, Buhanda, Butansinda, Bweramana, Nyabikenke, Nyakabanda, Buringa, Rutobwe, Kinazi, Kibangu, Cyeza, Mushubati, Gatagara, Ntongwe n'ahandi hatandukanye. Mu cyari Gikongoro uduce twaguyemo benshi bashije kumenyekana ni Kibeho, Musebeya, Nciri, Mboga, Murambi, Cyanika, Mbazi, Kirambi, Kaduha, Mushubati, Kitabi, Mata, Ruramba, Muganza kuri Paruwase, Nyabimata, Maheresho, Kigeme, Nyagisozi n'ahandi hatandukanye. Mu cyari Kibuye uduce twiciyemo abatutsi benshi ni nka Senja, Stade Gatwaro,
Nyamishaba, Kisovu, Muyira, Mugonera, Kirinda, Birambo, Bisesero, Rubengera, Mubuga, Gishita, Kinunu, Nyange, Nyarusange, Crete Zaire, Murunda, Kivumu, Bwakira, Rutsiro, Mushubati, Kibingo, Mushishi, Rwamatamu n'ahandi hatandukanye. Mu cyahoze ari Cyangugu harimo Hanika, Nyamasheke, Kibogora, Mibirizi, Kamembe, Stade Kamarampaka, Shangi, Giheke, Mwezi, Muyange, Nyabitimbo, muri Karengera, Nyakanyinya, Nyakabuye, Bugarama, Bweyeye, Gatandara, Ntendezi, Simerwa n'ahandi hatandukanye. Mu cyahoze ari Prefecture ya Kibungo ahaguye benshi ni Nyarubuye, Nyakarambi, Kabarondo, Zaza, Rukara, Rukumberi, Mukarange, Rukomo, Rwamagana, Rwinkwavu, Rusumo n'ahandi hatandukanye. Mu cyahoze ari Ruhengeri ahaguye benshi mu Batutsi bishwe muri Jenoside ni kuri Crudaper ku bitaro bya Ruhengeri, Rwaza, Janja, Nemba, Rwankeri, Busogo, Gatovu, Mwange, Buranga n'ahandi hatandukanye. Mu cyari Gisenyi ahaguye benshi mu gitaro Jenoside yakorewe Abatutsi ni muri Komine Rouge, Bigogwe, Muhororo, Nyundo, Nyemeramihigo, Busasamana, Kigufi, Mudende, Shira, Bralirwa, Pfunda n'ahandi hatandukanye. Mu cyahoze ari Prefecture ya Byumba uduce twaguyemo benshi mu Batutsi ni ahakurikira: ni Kiziguro, Ibyumba mu Mujyi, Bungwe, Miyove, Kisaro, Nyina w'Imana, Rutare n'ahandi hatandukanye. Ikindi kandi wamenye tukikubwira ko Jenoside yakorewe Abatutsi ni uko hari benshi bagiye bajugunywa mu migezi no mu nzuzi. Aho bagiye bajugunywa ni nko muri Nyabarongo, mu Kivu, Akanyaru, Muhazi, Mugesera, Sake, Nyabugogo, Mbirurume no mu yindi migezi, ibiyaga n'inzuzi bitandukanye. Ndetse kandi hari abatuye mu Birombe n'ubundi Buvumo, abiciye mu mashyamba ya Nyungwe, Nasho, Gishwati, Gako n'ahandi hatandukanye. Jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo ihagarare byasabye ko ingabo za RPI Inkotanyi zirwana urugamba rwo kwihagarika. Iyo uganira n'abarokotse Jenoside mu marangamutima ntagereranywa bagaruka ku buryo bacunguwe n'intwari z'Inkotanyi, aho zagiye zibasanga hatandukanye, zamara kubabona bati ni muhumure nitwe ntimugipfuye turi Inkotanyi. Ubushakashatsi bwa mbere bwakozwe mu 1998 aho bwakozwe mu buryo bw'ibarura ryari rigamije kumenya umubare w'abacitse ku icumi rya Jenoside batishoboye. Icyo gihe iryo barura ryagaragaje ko umubare w'abacitse ku icumi batishoboye basagaga miliyoni ebyiri. Muri abo ngabo abapfakajwe na Jenoside, abagabo n'abagore bari abantu 34 n'abantu 34. Abana biciwe ababyeyi b'abagabo bari 143 n'abantu 292. Abana biciwe ababyeyi b'abagore bari 63 n'abantu 658. Abana bari biciwe ababyeyi bombi bari 63 n'abantu 658. Ku birebana n'ibintu nkenerwa by'ibanze, ibarura ryagaragaje ko abifuza gufasha kugira ngo bashobore kwiga bari 100,000 n'abantu 1,220. Abifuza gufasha mu gushinga imishinga migufi yo kwibeshaho bari 1,960, naho abifuza kubakirwa bari 4,571. Gusa nubwo basabye kubakirwa ariwo mubare wagaragaje mu bushakashatsi, hari abandi bari bafite amazu yasenyutse. Ndetse kandi nanone ubushakashatsi bwagaragaje ko abifuza gufashwa kubona ibyo kurya bari 22,833. Ndetse kandi hari n'abifuzaga gufashwa kwivuza mbere y'ibindi byose, abo bari 672. Ndetse kandi ubushakashatsi bwagaragaje ko abacitse ku icumu bagera ku 78,631 bari bafite uburwayi bukomoka kuri Jenoside. Abo muri abo abagera ku 21,174 bari bafite indwara imwe cyangwa nyinshi bakomeye kuri Jenoside. Abandi 632,332 bari bafite ubumuga bukomeye cyangwa baratakaje ibice bimwe by'ingenzi by'umubiri wabo kubera Jenoside. 2,904 bari bafite ubumuga bwo kutabona bitewe no gukomeretswa na Jenoside. Abagera ku 3,554 bari baratakaje ubushobozi bwo kumva kubera ibyo bakoreye muri Jenoside. Icyo gihe kandi ubushakashatsi bwagaragaje ko abana bareraga bagenzi babo bari 2,464. Nyuma y'ubushakashatsi mu mwaka wa 2007 Jenoside yakorewe Abatutsi imaze imyaka 13 ibayeho, Leta y'u Rwanda yakoze ubundi bushakashatsi bwari bugamije kumenya neza umubare w'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bari bari icyo gihe muri 2007. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare kuva mu kwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa karindwi 2007 bujya hanze mu kwezi kwa gatanu 2008. Ubushakashatsi bwagaragaje ko umubare w'abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi wose bariho mu 2007 bari 3,900,368. Muri bo 36% bari bafite imyaka iri hagati ya 13 na 35. Ni ukuvuga ko umubare munini w'abacitse ku icumu rya Jenoside wari ugizwe n'urubyiruko. Muri urwo rubyiruko abagera kuri 66% bari igitsina gabo bari hagati y'imyaka 13 na 20, naho 54% bari igitsina gore bari hagati y'imyaka 13 na 20,
ndetse kandi muri uwo mubare wose w'urubyiruko rwacitse ku icumu rya Jenoside abagiraga kuri 55 bari bakiri ingaragu. 64 n'ibice 3% bari igitsina gabo naho abagore bari 49 n'ibice 2%. Ubushakashatsi bwagaragaje ko 30% by'abacitse ku icumu rya Jenoside bubatse ingo, 12% bari barapfakaye, 51% bari barataye amashuri kubera ingaruka za Jenoside, 6% nibo bari barashoboye kurangiza amashuri, 40% bari bareze amashuri abanza, 48% amashuri yisumbuye, naho 8% bari bareze amashuri makuru na kaminuza, 3% bari bareze amashuri y'imyuga. Mu gihe ubushakashatsi bwakorwaga, abagera kuri 19% bari bakira abanyeshuri. Ikindi kandi ubushakashatsi bwagaragaje nuko hari impamvu nyinshi zari zaratumye urugiriko rwacitse ku icumu rureka amashuri. Izagaragajwe harimo imirimo yo mu rugo mu gutuma abacitse ku icumu rya Jenoside badakomeza amashuri yari yihariye 39%, ibibazo by'ubuzima byari bifite 23%, kubura amafaranga byari bifite 17%. Nanone kandi ubushakashatsi bwagaragaje ko abacitse ku icumu bari bagizwe n'ingo 1,178,875. Muri izo 1,112,875, 57% zayoborwaga n'abagore. Ku bijyanye n'icumbi, 34% babaga mu icumbi ryabo, naho 24.7% babaga mu macumbi atari ayabo, 37% by'ingo zari ziyobowe n'abantu bafite ubumuga, 28% babapfakaye babaga mu mazu atari ayabo. Urubyiruko rwari rufite hagati y'imyaka 13 n'imyaka 20 rwari rwariciye ababyeyi bombi, rwari rufite 24%, 43% bari bafite umubyeyi umwe, umubyeyi umwe w'umugore, 4.5% bakagira umubyeyi umwe w'umugabo. Usesenguye izi raporo zose uhita ubona ko Jenoside yakorewe Abatutsi yasigiye abayirokotse ingaruka nyinshi zikomeye cyane, kuko uretse kuba barabuze imiryango, inshuti n'abavandimwe benshi, abandi basigaye mu bukene bukabije, abandi basigarana ibikomere bihoraho haba ku mutima no ku mubiri ndetse n'ubundi bumuga. Gusa Leta y'u Rwanda yakoze ibishoboka byose ishyiraho gahunda zo gufasha abarokotse, aho yashyize ikigega cyo gufasha abacitse ku icumu rya Jenoside batishoboye FARJ, maze abacitse ku icumu nabo bihuriza mu miryango itandukanye AVEGA, ALG, JARG n'indi itandukanye, mu kugira ngo bafatanye guhangana n'ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi. Bamwe muri bo icyizere cy'ubuzima cyaragarutse. Nsoza iki kiganiro kuri Jenoside yakorewe Abatutsi, kugira ngo urusheho kuyimenya neza n'umwihariko wayo, byinshi mwumvishe muri iki kiganiro twabivanye mu gitabo Inzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, cyanditswe na Dr. Bizimana Jean Damascene, umunyamabanga mukuru wa CNRG, Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside, cyasohotse mu kwezi kwa gatanu mwaka 2014. Ndashimira mwe mwese mwakurikiye iki kiganiro, mukomeze mukore subscribe tujye tubana mu biganiro bitandukanye. Ni biganiro bigaruka ku mateka yaranze igihugu cy'u Rwanda, amateka ashariye, haba amateka asanzwe n'afitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyahishwe ni ikiganiro utegurirwa na Bizimana Christian afatanyije na Prudence Nsengumukiza. Bwarubukwe bwiza bwateguwe abantu batumiwe, inzoga zikorewe n'imihanda yakuwe, umugeni mwiza ari mu cyumba nawe yiteguye, ariko Jenoside yakorewe Abatutsi ntiyatumye buba, kandi ntiyadusigiye n'umugeni wacu rita. Bwarubukwe bwiza bwateguwe abantu batumiwe, inzoga zikorewe n'imihanda yakuwe, umugeni mwiza ari mu cyumba nawe yiteguye, ariko Jenoside yakorewe Abatutsi ntiyatumye buba, kandi ntiyadusigiye n'umugeni wacu rita. Ndakwibuka Rita we, Rita, Rita, Rita wari mukunda abantu, inkwano wari wakoye zose wari wazitanze, utegereje guhabwa umugeni wawe Rita.
abakecuru bakenyeye bashokoje uruhanika bateze ingore abona bari baherekeje umukwe wa acupita ariko jenoside yakorewe abatutsi yadutwaye pita ndabyibuka wavuze kuza turi inyanzi wabo w'abami uzagira amashyo menshi mu bikumbuye ugabira abantu ariko jenoside yakorewe abatutsi yagutwaye vuba kandi yagutwaranye n'umugeni wawe rita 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 wari wamaze gusaba ndakwibuka pita we pita pita umusore w'ibigango cyane ndakwibuka rita pita we pita pita wari mukunda abantu ndakwibuka pita we pita pita umusore w'ibigango cyane wese wese turabibuka abari bafite ubukwe cyane muzabamo nari
mfite kubatetesha umasaziro ariko nibyankundiye ese ubundi papa wanteganyirizaga iki ese byara amashuri cyangwa hari n'ibindi ese wari uzi ko narongoye ese uzi ko butura bwawe yarongowe ndetse ubu abyaye kane ntiwakirindabo tukuzaniye kandi umva n'iri jambo imwa Barabateruye ikindi kandi barabasuma ngo babonye yo n'inka inkoko ndetse n'ipusi ariko jyewe ndagusaba ngo tujyeyo ukanyihorera ariko jyewe ndagusaba ngo tujyeyo ukanyihorera ubiterwa n'iki papa ni kucyungora ibi kandi ngukunda mama ariko mbwira mama nyogokura wae ndagusabye mbwira nzogukura wae ndakwinginze mbwira uyu munsi nundereke kandi natsinze niyo kado numva wama ariko mbwira sogukura wae ndakwinginze mbwira papa nyogukura wae ndagusabye mbwira kandi natsinze nicyo gihe ngo numva wama erega mwana wanjye nterwa ubwoba n'ingano yawe ibyo ngibyumbaza n'ibya jenoside jenoside wumva yakorewe abatutsi ariko kuko ariyo kadushaka ndaje ndayiguha ariko kuko ariyo kadushaka ndaje ndayiguha sogokuru wawumbaza yarakubiswa arahwera nyogokuru wawe nawe
bamutwikiye mu nzu abo bose bashyinguye hariya ku rwibutso abandi nabo ntabwo tuzi iyo baguye numara gukura tuzajyana hariya kubibuka numara gukura tuzajyana hariya ku rwibutso humura mama ninkura nzakubera intwari humura papa ninkura nzakwibagiza intimba nibura tuzajyane hariya ku rwibutso nibwire sogokuru ko ari jyewe dusa cyane mwibwirire ko mukunda cyane mwibwirire nyogokuru ko ari jyewe dusa cyane mwibwirire sogokuru ko jyewe mukunda cyane urakoze mama umbwiye ibyo nari nkeneye kumenya urakoze papa kuko ari wowe umaze amatsiko ngayihorere mama ninkura nzakwibagiza intimba ngayihorere data humura nzakwibagiza intimba ngayihorere mama ninkura nzakubera intwari ngayihorere data ninkura nzakubera intwari